ubuzima tukaba tumaze kurugera umuco bayobozi b'umurenge wa Muhoza kugira ngo ubutaha tuzaze turi benshi kandi dushimiye n'ibigo by'amashuri. Hari umuturage wabajije ejo bundi ngo abaze His Excellency ngo mbe uzaza mu ntara ryanjye, kandi yarabyemeye. Ntabwo tuzi intara azazamo ngo ni iyihe, ariko twahitaga tuyatunda twishyiremo pasiporo. Tuzamwakira dute? Tuzamwakira dute? Tuzaza tungana dutya? Tutangire tubyimenyereze hakiri kare, twitegure, ari igihe azadusura. Kandi turabizi ko turi inshuti ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aratuzirikana byanga byakunda azadusura. Mujye mwitabira buri munsi, ubimenyere, umenyere kwitabira siporo. Turategura na siporo nayitirane guhera saa 12 tugasoza byibuze saa 2. Nyakubahwa Deje, mwaduha ikiganiro cy'ubuzima akanya gatoya. Umwanya wa siporo mu by'ukuri ntabwo ujya ubura. Siporo ni ingenzi ku buzima bwacu ku buryo bwinshi cyane. Ngira ngo abageze mu myaka irenze 35 ari abadamu cyangwa se ab'igitsina gore, abagabo bageze mu myaka 40 baba bakeneye noneho bwo gukora siporo birenze iby'abari munsi y'icyo kigero cy'imyaka. Impamvu nta yindi twese tugomba gukora siporo nuko iturinda, ikarinda ubuzima bwacu kugira ngo bugerweho n'indwara zimwe na zimwe tuzi kandi zitoroshye. Abanyeshuri, amasomo meza, amasomo meza. Wakoze siporo agira ubumenyi, ntabwo ari icyomanzi, ntabwo agira imyitwarire mibi. Ejo bundi umuha ijambo. Amasomo meza rero kandi mwakoze. Ababyeyi, ukoze siporo urera abana neza, ukabana neza n'abaturanyi, ugira umunsi mwiza. Abayobozi, urabitekereza neza, nta mushiha, wumva ibibazo by'abaturage ukabishakira igisubizo. Mwese mbifurije siporo nziza. Urakoze cyane.